Ngo ibabarira uwo ishaka, ikagira ubuntu uwo ishaka, ikagira impuhwe uwo ishaka, ngo ikanangira umutima w'uwo ishaka. Ngo yaremye Farawo kugira ngo imwihesherezeho icyubahiro. Farawo uwo ni Satani. Rero hari ni nayo mpamvu yanavuze hejuru kuri 11 ngo Imana yakunze Yakobo, yanga Esawu, ngo kandi bari batarakora imirimo. Ubyibuke neza, Nepo. Rero ntabwo imirimo yawe, kuririmba, kuvuga ubutumwa nk'uko ndi kubuvuga no guhanura, aribyo byatuma wemerwa n'Imana. Ahubwo Imana, ujye nibuka ko itoranya, Nepo. Wowe ishobora kugutoranya. Kandi none se reba uburyo Salomo yatse ubwenge, ariko ubwenge bwatumye atabona ubugingo, yararimbutse. Salomo, uri kunkurikirana neza? Ibi nkubwira niko kuri. Rero Salomo yararimbutse, ariko Samusoni nakubwiraga abona ubugingo. Kubera iki? Imana kwerekana imbabazi zikomeye cyane kuri Samusoni, akamerezwa umusatsi. Rero ni ukuvuga ngo wowe, Imana nimba igutumye, genda uvuge ibyo ikubwiye, wiyongerera cyangwa uyibeshye. Kandi dutuma nk'abantu. Nakubwiye ngo umuhanuzi ni igikoresho cy'imburamumaro. 17 Luka murongo w'10 niko wavuga ngo: "Nuko nimumara gukora ibyo mwategetswe, mugaragare nk'ibikoresho by'imburamumaro, kuko ibyo mwavuze n'ibyo mwakoze ari byo mwategetswe." Karangaha rero, aba bantu Yesu naza bari muri ibintu bazajya mu ijuru? Ibyago wa muntu agira ni uko nyine urupfu rumusanze cya cyaha atakihana, atakirekuye. Kandi akunda Imana. Oya, Azajya kuyikunda kandi akunda Imana. Kuyikunda, umva uko ijambo rivuga Ndashaka ngo kuko aba bantu ndashaka kuza banyegera. n'amagambo wavugaga. Yego nyine. Reba hano muri Mariko ibice 7, 6 kugeza ku murongo w'9. Muri Mariko 7 asa n'amagambo Yesaya yahanuye. Nibyo Yesu yaragarutse aho muri Mariko, ariko ari guhamya umuhanuzi Yesaya. Hano muri Yesaya ibice 29 umurongo wa 13, ijambo riravuga ngo: "Kuko aba bantu banyegera bakanyubahisha akanwa n'iminwa yabo, ngo ariko imitima yabo ikamba kure, ngo kandi no kubaha banyubaha itegeko ry'aba." Niko aho ngaho muri Mariko havuga ngo barekera itegeko ry'Imana gukurikiza imihango yabaye akarande yabasekuruza. Uri kunyumva neza, Nepo? Jyewe ndi kuguha urugero, ndi kukubwira uburyo umuntu ashobora kugusanga wowe ufite isezerano. Turi kumvikana neza? Jyewe ndi kukubwira ko hari abagabo babunza umwanda wabo, ubwo wenda tuvuge ubusambanyi. Hari n'abagore babunza umwanda wabo, yenda ku gatama k'umukene wo mu gihugu cye, akagaburira abashyitsi. Dawidi amaze kubwirwa ko ari we, Dawidi ntiyagaragaje icyubahiro cye cy'ubwami no kuvuga ngo nishe Goliyati. Yamenye yuko yabyariwe mu cyaha, abwira Imana uwo ari we. Uri kunyumva neza? Rero ni ukuvuga ngo hari abantu babiri, Nepo. Hari abantu b'indyarya, hakaba n'abantu biyoberanya. Umuntu ashobora kugira ikibembe. Uri kunyumva neza? Ibibembe bya Namani yarabyuhagiwe, ariko urazi ngo yari intwari, ngo yaratabaraga kandi mu ntambara, ngo Namani akagira gute? Ariko abembye. Ariko Imana imugirira ubuntu kubw'umuhanuzi Elisa, ngo yigira gute? Yibira karindwi muri Yorodani. Ariko uzi gute yaratangiye kuza: "Ariko jyewe ndi intwari muri Siriya, ntabwo najya muri ariya mazi mabi." Kandi Imana yaramwerekaga ko nawe amazi amuriho ari mabi. Ariko amaze kwibira karindwi, ahinduka ngo uruhu rwe ruhinduka nk'urw'uruhi. Neza y'Imana niba nawe, kandi umugisha w'Imana ukomeye ndetse n'abawe bose aho uherereye hose mu mico bitandukanye. Rero amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba ndetse n'uburengerazuba bwaryo, mwese turabasuhuje kandi tuboneho umwanya wo kubifuriza ineza y'Imana, umugisha w'Imana. Imana ibahire, Imana ibagire neza. Abagomba gutabarwa, Imana ibatabare. Abagomba kurengerwa, Imana ibarengere. Abagomba kubabarirwa, Imana ibababarire kandi Imana ibeze. Nkunda kubabwira ngo turi mu gihe Yesu ari kweza umugeni kugira ngo azamwishyire adafite ikizinga cyangwa se umunkanyari. Nicyo cyanzanye hano, ni ukugira ngo nkugezeho ubutumwa bwiza bwa Yesu Kirisito. Ndi kumwe n'umukozi w'Imana. Imana iramuhamagaye, Imana imuhaye imbaraga, kandi Imana imuhaye imbaraga zo gukandagira inzoka ya sikorupiyo ngo ateshe. Haleluya! Amina. Nishimiye ko nawe, Faustin. Imana ishimye. Umeze neza ariko? Maze meze neza cyane. Maze nari nkubuze. Twari tuburanye, ariko Imana yarakundindiye, nanjye irandinda. Imana ndindira mu buntu bwayo, ni ukuri. Hashimwe Yesu wabikoze. Imana ishimwe. Amakuru cy'iminsi, Faustin? Ni ukuri, akantu gato nagusuhuza muri iyi ndirimbo, kubera yuko kugira ngo bize kugenda neza, mpamvu ushaka ko karirimba kugira ngo nze kuvuga ngo ni byiza kandi ni meza. Ariko ndumva ashaka kubyuzurisha akabago kavugira hano muri 194, haravuze ngo: "Mana ndoborera amaso yanjye ku misozi, mbega utabarwa kwanjye kuzava he? Mubimbwire. Kuwiteka niho gutoroka." Ku Mana yaremye ijuru n'isi, ntizemera ko ibirenge byawe biteguza, ikurinda na bwihunikira n'isinzira. Imana irinda abakirisito, ihora iri maso ntisinzira. Imana irinda Nepomuseni, ihora iri maso ntisinzira. Ndasubiramo: Imana irinda Fawusitini, ihora iri maso ntisinzira. Imana niyo murinzi wawe wo kwizerwa, niyo gicucu cy'iburyo bwawe gihoraho. Ku manywa izuba ntirizakwica, nijoro ukwezi ntuza gutinya. Ku manywa izuba ntirizakwica, nijoro ukwezi ntuza gutinya. Imana niyikurinda ibibi byose iteka, Imana niyirinda ubugingo bwawe neza, iza kurinda amajya n'amaza, none no mu bihe bidashira. Izakurinda Imana, izakurinda amajya n'amaza, none no mu bihe bidashira. Haleluya. Warumbajije ayo makuru, uravuga ngo hari haciye iminsi n'amasaha, ariko Yesu niwe wandindiye umuntu Nepo, kandi Nepo Yesu azakurinda. Imana niyo yarinze umuntu bita Faustin, kandi imurindira mu buntu bwe. Ahantu Yesu aturindira hitwa mu buntu, kandi aho adutegurira hakitwa mu mbabazi nk'isezerano, kuko ijambo rivuga rivugiye ku rurimi rw'umuntu Petero, iramubwira ngo kera ntitwari ubwoko, ngo ariko ubu turi ubwoko bwa Kirisito. Kera ntiturakababarirwa, ngo ariko ubu twarababariwe, kugira ngo twuzurire mu isezerano ry'ubutambyi no gutambira Imana ibitambo by'ukuri. Haleluya. Rero ndumva ari ayo magambo ushaka kuvugana ukuri no kwitonda. Warumbajije uti amahoro Yego. naboneye muri Kristo Yesu. Imana yakoze neza. Dushimye Imana ko iciye inzira twaba tubonanye, Faustin. Imana iguha umugisha cyane ni ukuri. Yaturinze nawe muri ibyo yavuze ngo twongeye kubona tutishwe n'ibyaha. Ni ukuri. Imana iguha umugisha. umugisha. Abantu baburanye siko bose bongera kubonana. Ego ko Nyagasani, kandi rega buriya Nepo, abantu barwaye bose siko bakira. Buriya iryo jambo Petero yavuze nuritekereza, uzi kuvuga ngo kera ntimwari ubwoko. Ariko Abanyarwanda ni Abanyarwanda, ariko umukristo ntabwo ari Umunyarwanda. Ego. Ndagasubiramo neza. Subiramo kantu nkumve neza. Umunyarwanda ni Umunyarwanda. Umunyarwanda ni Umunyarwanda. Ariko Imana yabona umukristo mu bwoko bw'Abanyarwanda. Niyo mpamvu nari nkubwiye ngo umukristo si Umunyarwanda, ariko habaho Umunyarwanda w'umukristo. Wenda kumenyera nyine ubwo twageze muri filozofi. Niyo mpamvu nyine birata Ubunyamerika, binarata Ubunyakanada, birata Ubugande, birata Ubukongo, birata Uburundi, birata Ubunyarwanda, birata Ubuhinde, binarata tape enefo de sadene shadeleva, birata impamvu z'abantu n'ibintu. Ahubwo nibarata uwo Kristo Yesu ko ari we byiringiro n'icyiringiro kidakoze isoni. Yesu niwe mbabazi zitababarira icyaha, ahubwo zigiciraho iteka, kandi icyaha ni Satani. Icyaha ni Satani. Yesu ageze ku musaraba yaciriyeho iteka Satani, kandi uwo Satani arwanya abantu batatu. Ndagasubiramo: Satani arwanya umuhanuzi mukuri kwa Kristo Yesu. Yego. Kabiri, akarwanya uwizera Kristo Yesu mukuri kwa Kristo Yesu. Gatatu, akarwanya umukobwa cyangwa se umugore. Buriya nubwo ubona Satani yakorera mu kiremwa cyitwa umugore, ariko aramwanga cyane. Satani arwanya umugore cyane. Niyo mpamvu ubona arwanya umugore ntarwanya umugabo cyane. Ni uko erega itorero Yesu yaryubakiye ku mugore. Nubwo yabibwiye ngo Petero ngo nzubaka itorero, ariko Petero ntiyibyaye, yabyawe n'umugore. Niyo mpamvu nagiye kubaza, utubwiye ko itorero ryubakiye ku mugore, kandi Yesu yaravuze ngo itorero ryanjye rizubaka kuri wowe. Petero yari umugore. Ni ukuvuga ngo Imana yategereje imbuto ivuye muri Hana, iyita Samweli. Kandi Samweli yabihawe n'umwuka w'Imana, ngo kuko Imana impaye icyo nayisabye. Yesu yabyawe n'umwari Mariya, uri kunyumva neza? Ariko Mariya yaremwe na Yesu. Ni ukuvuga ngo Mariya ni ikiremwa cya Yesu. Ariko Mariya kugira ngo abyare Yesu yahuye Ariko kugira ngo Mariya acungurwe, byasabye guhabwa ijambo, ari we Kirisito. Ni ukuvuga ngo amaraso ya Kirisito Yesu yejejeho ibyaha bya Mariya, kuko Mariya si intungane, ahubwo yatunganijwe na Yesu Kirisito. Ni gute umuntu utari intungane abyara intungane? Umva uko bivuze: Yesu yaciye mu cyaha, uri kumva? Kuko ni ukuvuga ngo abantu bose bamaze gukora ibyaha, Imana yababumbiye mu bugome kugira ngo yerekane ubuntu bwayo kandi bwerekanire muri Kristo Yesu. Ntabwo rero ubuntu bwa Mariya aribwo budukiza ibyaha, ahubwo ubuntu bwa Kristo Yesu nibwo buduha kuba abantu b'ukuri. Kandi hari abavuga ko tugomba guca kuri Mariya akatuvuga. Ntabwo icyo nakubwiye ko ari ikinyoma, ntabwo aricyo turi buvugeho uyu munsi, wihangane. Tuzakigarukaho nubishima. Ariko tuzakivuga, ariko Yesu niwe Data yabibwiye Yesaya hano mu bice 9 umurongo wa 5, ngo nuko duhawe umwana w'umuhungu, azitwa Emmanuel. Imana iguhe umugisha cyane. Gutegeka kwe, ubutware bizaba ku bitugu bye, azitwa Umwami w'amahoro, azitwa Data wa twese. Kandi intumwa zaragarutse nyuma, babandi 10 bati: "Tubwire uko dukwiriye gusenga." Mujye muvuga ngo: "Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe." Nta rindi zina Imana ifite usibye Yesu Kirisito, kuko hano mu Byakozwe n'Intumwa 4:10, 10, Ibyakozwe n'Intumwa ibice 4 umurongo w'10 kugeza 12, Paulo na Petero na Yohana bamaze gukiza ikimuga cyangwa se uwari umugaye, ngo wabaga ku irembo ryitwa Ryiza, bavuze ngo: "Mwidutangarira nk'aho ari twebwe tumukijije ku bwacu, ahubwo wa wundi mwishe mukamubamba niwe ukoze ibi ngibi, niwe umuzuye," kuko ngo nta rindi zina abantu bahawe gukirizwamo munsi y'ijuru usibye izina rya Yesu Kirisito. Niyo mpamvu rero narivuze ngo ntabwo Ubunyarwanda bukiza, Ubugande, Ubunyamerika ntibukiza, Ubukongo ntibukiza, Ubuhinde ntibukiza, Ubwirabura ntibukiza, Ubushinwa ntibukiza, Ubuyapani ntibukiza, ahubwo n'Ubukristo ntibukiza, ahubwo hakiza Kirisito Yesu. Rero nta rindi zina, nta yandi magambo, nta yandi, nta yandi mahanga, nta bundi bwoko. Igihe kimwe Imana yari yarabwiye Mose, iramubwira ngo: "Nyemerera nice ubu bwoko kuko mbubonye." Kandi yari ivuze ngo ubwoko bw'Abisirayeli, abene Yakobo, ibarimbure, ngo irememo Mose mo ubwoko ngo buyubaha. Arangije, kuko yari bizi neza ko Mose yubahaga Imana, atishyiraga hejuru, aravuga ati: "No, nta wibica, batazavuga ngo ese mbese umuntu akoze icyaha warimbura ubwoko bwose?" Ariko yari ivuze ngo ku wakoze icyaha, Imana yamuhaye isezerano ryo kumwica, nubwo Mose yari abibujije. Ariko Mose ntiyagombaga guhanagura ku rurimi rw'Imana, kuko ahubwo Mose yagombaga gutinyira imbere y'Isumba byose cyangwa Ishobora byose, yagombaga gutinyira imbere y'umukoresha, kandi umukoresha ni Yesu Kirisito. Hano muri Yeremiya 30:21 avuga ngo: "Ninde wanyegera? Ninde watinyuka kunyegera atari jyewe umuzanye?" Kandi na Yohana 6:43 yababwira ngo: "Mwikiganyira, kuko ntawe ubasha kuza aho ndi atarehejwe na Data, nanjye ku munsi w'imperuka nkazagira gute? Nkazamuzura." Rero Yesu Kirisito niwe kuzuka, Yesu Kirisito niwe kubaho, niwe guhumeka, ni nawe kuvuga ibi ngibi ubona ndi kuvuga, kuko ibi ndi kuvuga ntabivuga mu ishyaka rya Kirisito Yesu mba ndi umwanda cyane. Ariko ibi ngibi, kubera ko ndi igikoresho cy'imburamumaro, nk'uko Luka 17:10 havuga ngo nimumara gukora ibyo mwategetswe, nuko ngo mugaragare nk'ibikoresho by'imburamumaro, kuko ibyo mwavuze n'ibyo mwakoze mwabibwirijwe n'uwabakoreragamo cyangwa n'uwabakoreshaga. Imana y'amahoro rero iguhe umugisha cyane. Yego Faustin, urakoze cyane. Kandi uri kugenda ubisobanura neza, atari tuguye dusobanukirwa. Ndashaka kubaza kano kantu: ubundi ubukristo bwubakiye ku ki? Ubukristo bwubakiye kuri Kristo mwenyewe. Iyo bavuze ikintu cy'ubuhamya, kuri ubu kivugaho iki? Ucyumva gute? Ubuhamya ni Imana ibukuremera, kubera ko Mariya Magdalena, uri kunyumva? Mariya Magdalena nta buhamya yari afite. Mariya Madeleine nta buhamya yari afite, ariko Imana yarabumuremeye. Kandi erega nakubwiye ngo iyo ukoze icyaha bigaragara ko Yesu we adasa n'ibyaha. Ahubwo Yesu ukora icyaha kugira ngo yitwe umukiza kuri wowe. Kandi ni ukuvuga ngo ntabwo bagombaga gukiza Mariya Magdalene. Imana yerekanye ku bantu ibibuzuye n'ibiri mu mitima. Urumva bo baramuciraho iteka ko ari uwo gupfa, ariko atari bo banamukiza, kuko ni ukuvuga ngo Pawulo yagarutse avuga ngo buri muntu wese azahagarara imbere y'intebe ya Kristo. y'urubanza, ewe avuga ibye. Ahubwo Imana iyo itumye umuhanuzi imutumana n'umwuka wayo, kuko umuhanuzi ntabonerwamo agakiza, ariko Yesu Kirisito niwe wenyine ubonerwamo agakiza no gutabara. Yego, impamvu nayo nkubajije gutyo, hari ikintu mujya mukunda gukoresha mukavuga ngo runaka afite ubuhamya bubi, runaka si umukristo. Nakubaza ntushingiye kuki? Ubuhamya bwe, ntafite ubuhamya bwiza. Hari ikintu mujya mukoresha mu itorero ryanyu, reka mvuge- mu idini ryanyu, reka mbivuge gutyo. Yego, ni ukuri. Cyane cyane nk'umuntu mushya avuga ati abantu bazi ubuhamya bwe ni bande? Ubuhamya bwe, afite ubuhamya bwiza? Nkavuga njye nabireba nkasanga ahari kugira ngo mwemere ko umuntu ari umukristo ku bifatika mureba ku buhamya. Ubuhamya, nkahita nibaza ngo ni gute noneho umukristo muri iyi minsi akwiye kurinda ubuhamya bwe, cyane cyane ko turi kugira ikibazo uko tukubonye Faustin uyu munsi, ejo tugasanga si kuri. Abantu bari guhinduka nk'urunyaruvi, cyane cyane iyo mvuze hano ndi muri gospel, abakirisito. Urunyaruvi nirwo rujya ahantu hari icyatsi rugahinduka icyatsi, rwajya ahantu hari umukara rugahinduka umukara. Ni gute umukristo agomba ubuhamya? Nabazaga muri iyo sense, ubuhamya ni iki ku mukristo? Buvuze iki? Bufite agaciro kangana gute? Ese umukristo akwiye kurinda ubuhamya bwe gute? Hanyuma Imana iguhe umugisha cyane, kuko ubajije neza cyane, kandi Yesu aguhire cyane, aguhe umugisha. Reba ubuhamya bwa Samusoni bwari buri kuri Samusoni we ubwe, kuko uribuka ko ubwoko bwe bwashatse no kumuha ngo bumutange mu maboko y'Abafilisitiya. Ariko kuko yari azi imbaraga no guhamanya n'Imana n'umwuka yahawe, yemeye ko bamuboha, ariko aranababwira ati ariko ntimuntange mu maboko y'Abafilisitiya. Baramuboha, ariko arangije imbaraga zari ziri muri we, kuko nta kiboha umwuka, umwuka wari ukiri mu ibanga. Ariko noneho kubera yuko Imana yari yarazanye Samusoni nk'ubufindo kugira ngo izabone uko yica Abafilisitiya cyangwa ibababaza, bo bakunda kurebera Samusoni ngo mu mpamvu z'uko ngo yaryamanye na Delila, ngo agabura ngo ubuki ngo buvuye ngo mu ntare, ngo erega ngo intumbi ntishobora gutanga iki? Ubuzima. Ariko Yesu kugira ngo wowe akuzure cyangwa ajye wanzure yaciye mu rupfu. Rero byose bishobokera Imana, niko ijambo yavuze ngo ku bana b'abantu ntabwo bishoboka, ariko byose bishobokera Imana. Nari nguhaye urugero rwa Mariya Magdalena. Uribuka Rahabu, uribuka nuze umukazana wa Yuda. Yambaye umwambaro w'umaraya kugira ngo ajye kubyara Peresi, kugira ngo Yesu azaze kuvuka. Ubuse wavuga ngo Yuda yararimbutse? Yuda yabonye ubugingo, kuko isezerano rya Yuda ryari ukubabarirwa ibyaha. Uri kunkurikirana neza? Yego. Rero ni ukuvuga ngo iyo Yesu aje avuga ngo ndi intare yo mu muryango wa Yuda, ariko Yuda yasambanije umukazana we. Rero ntabwo ugomba kurebera kuri Yuda ko asambanya, ahubwo ugomba kureba ijambo Yuda yavuze ngo aturushije gukiranuka, ahita donc arekonesa ikibi cye n'ububi bwe. Rero dukiranuka kubera yuko Yesu adukiranuye, ntabwo dukiranuka kuko imirimo ntabwo ari yo iguhesha kugira gute? Kunesha isi cyangwa kunesha Satani cyangwa kunesha ibyaha, kuko hari abantu bakora ibintu byiza ariko babikoreye hanze ya Yesu. Rero nakubwiye ngo rero Yesu uwo akishije arakira, ariko n'uwo aciriyeho iteka arapfa, niko bigenda. Rero ni ukuvuga ngo imirimo yose iri muri Kristo Yesu. Yesu, ijambo hano mu Baroma, wongere umenye neza amagambo ahari mu bice 9, haravuga ngo ibabarira uwo ishaka, ikagira ubuntu uwo ishaka, ikagira impuhwe uwo ishaka, ngo ikanangira umutima w'uwo ishaka. Ngo yaremye Farawo kugira ngo imwihesherezeho icyubahiro. Farawo uwo ni Satani. Rero hari ni nayo mpamvu yanavuze hejuru kuri 11 ngo Imana yakunze Yakobo yanga Esawu, ngo kandi bari batarakora imirimo. Ubyibuke neza nepo. Rero ntabwo imirimo yawe, kuririmba, kuvuga ubutumwa nk'uko ndi kubuvuga no guhanura, aribyo byatuma wemerwa n'Imana. Ahubwo Imana ujye nibuka ko itoranya nepo, wowe ishobora kugutoranya. Kandi none se reba uburyo Salomo yatse ubwenge, ariko ubwenge bwatumye atabona ubugingo, yararimbutse Salomo. Uri kunkurikirana neza? Ibi nkubwira niko kuri. Rero Salomo yararimbutse, ariko Samusoni nakubwiraga abona ubugingo. Kubera iki? Imana kwerekana imbabazi zikomeye cyane kuri Samusoni, akamerezwa umusatsi. Rero ni ukuvuga ngo wowe Imana nimba igutumye, genda uvuge ibyo ikubwiye, wiyongerera cyangwa uyibeshye. Kandi dutuma nk'abantu. Nakubwiye ngo umuhanuzi ni igikoresho cy'imburamumaro. 17, Luka, umurongo w'10, niko wavuga ngo: "Nuko nimumara gukora ibyo mwategetswe, mugaragare nk'ibikoresho by'imburamumaro, kuko ibyo mwavuze n'ibyo mwakoze ari byo mwategetswe." Ntabwo dukoresha Imana, ahubwo Imana niyo ikorera muri twebwe ibyo ikwiriye gukora. Ahubwo ni ukuvuga ngo tukagaragaza ishimwe ryayo mu bantu. Kandi yanavuze ngo Imana ntikunda ko umunyabyaha apfa, muri Ezekiyeli ibice 3. Iyo nimba rega n'uwo nguwo ushaka, none se urugero ni umuntu cyangwa urugero ni Kirisito? Urugero twahawe rero ni ijambo ry'Imana. Byashoboka yuko umuntu yasitara. Hano muri Zekariya ngo avuga ngo: "Naho nagwa ntabwo nzarambara." Umuntu ashobora kugwa, ariko Imana idashaka ko agwa, ikongera ikamuhagurutsa. Uri kunyumva neza? Petero yihakanye Yesu, ariko yongera kugira gute? Yesu yongera kumumenya ko azubahisha Imana nyine na Kristo wayo mu ipfa rye cyangwa mu mipfire ye. Uri kunkurikirana neza? Yego. Rero ibyo bintu ugomba kubimenya neza. Sawuli yatoranijwe nk'umwami, ariko ntiyemerwa nk'umwami. Imana yatoranije usuzugurwa Dawidi, ariko imushimangira nk'umwami w'iteka. Niyo mpamvu Dawidi None ubwami umuntu bwe buhoraho yarinda iteka. Kandi umaze nkwibaze, ubundi kuri wowe Ubukristo buvuze iki kuri wowe? Ubukristo buvuze ahubwo kuyoboza inzira Yesu, kuko hari igihe umuntu ashobora gushaka kukwanduza. Umuntu ushobora kugenda mu nzira, umuntu akagutera ibyondo, ukaburanduye. Kandi kubera ikibi cye. Ariko Yesu ashobora kukubwira ati: "Dore wagenze mu nzira yanduye, karaba, mesa." Niyo mpamvu hano mu Byahishuwe Yohana 22: "Mumesere ibishura cyangwa imyambaro yanyu mu maraso y'Umwana w'Intama w'Imana watambwe isi itararema." Reba Abeli. Abeli yishwe n'impamvu z'ishyari rya Kayini, ariko Kayini Imana imubwiye ngo: "Nukora neza ntuzemerwa," ntabwo yemeye gukora neza, ahubwo yaravuze ati: "Sinshinzwe ubuzima bwande? Bwa Abeli." Kandi koko ntiyari abushinzwe, wari ubushinzwe n'Imana. Niyo mpamvu ijambo Imana ihamya Abeli hano mu gitabo cy'Abaheburayo 11 umurongo wa 4 ngo: "N'ubu ngo amaturo ya Abeli yanejeje Imana, n'ubu aracyahamywa n'Imana." Rero ndi kukubwira ngo uzabona umuntu ashaka kwirarira, kwiyemera, akaza nyine no kwiyemera yuko wari umukiranutsi. Wibuke neza hano mu Byanditswe Byera avuga ngo: "Jye simeze nk'abari abanyabyaha." Ahubwo wowe ese ubundi mu mpamvu buriya rega ijambo niryo ritsindisha umuntu, kandi niryo rinamutsindira, sibyo? Ese kwirinda kuri we bivuze iki? Kwirinda, Imana ishobora ubwayo kukurinda ikibi. Kwirinda wowe? Yego, kwirinda ni ukwirinda ikintu cyakwanduza, yego, cyakwanduza ubugingo bwawe. Ubundi ni ukuvuga ngo mbere y'uko ni ukuvuga ngo ubuhanuzi ntabwo ari bwo bwirinzi bwanjye, no kuvuga ubutumwa si byo birinda ubugingo bwawe. Turi kujya tugendana noneho. Yego. Guhanura, kuvuga ubutumwa ntabwo ari byo birinda ubugingo bwanjye, ahubwo umurinzi w'ubugingo bwanjye ni Yesu Kirisito. Ni ukuvuga ngo nakoze icyaha nyine, Yesu Kirisito uwo nguwo aracyambabarira. Hari akantu bajya Abanyarwanda, reka tujye duhuze n'Ikinyarwanda noneho. Hari akantu Abanyarwanda bajya bavuga ngo: "Umwana uzi ubwenge bamusiga yinogereza." Yego. Icyo ndi kubwira kucyumva? Cyane nakumvise. Umwana uzi ubwenge bamusiga yinogereza. Yego. Kirisito kuba kuri inzu utirinze bimaze iki? Imana iguha umugisha cyane. Iyo Kirisito aguhaye imbaraga zo guhamya cyangwa zo kwirinda, ni ukuvuga ngo nyine Imana ubwirinzi cyangwa urwo rukuta cyangwa se icyo wenda ni urugero. Urabona uvuga ngo hano muri Yesaya ibice 40, aho ijambo rivuga ngo, sinzi nimba twahasoma, wenda ngasoma rimwe Nta nkageza kibazo, tugiye no kane gutangira kugira ngo kwinjira mu nsome icyo kiganiro. ngicyo neza. Nubwo ariko ubutumwa ntabwo ariho navugaga, Turaje ubutumwa twinjire mu turaza ku butumwa. Ariko reka tuvuge ayo magambo ari muri Yesaya 40 kugira ngo wumve. Yesaya 40 haravuze ngo: "Nimuhumurize abantu banjye, mubahumurize, niko Imana yanyu ivuga. Muvuge ibyururutse imitima y'ab'i Yerusalemu, mukomere, muhabwire ko intambara zaho zishize, kandi yuko gukiranirwa kwaho akubabariwe, n'ibyaha byaho byose ko habihaniwe kabiri n'Uwiteka. Nimwumve ijwi ry'urangurura ngo: 'Nimutunganyirize Uwiteka inzira mu butayu, mugorore Imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa. Igikombe cyose kizuzurwa, kandi umusozi wose n'agasozi bizaringanizwa, n'ahagoramye hazagororwa, n'inzira zidaharuwe zizaharurwa. Maze icyubahiro cy'Uwiteka kizahishurwa, kandi abantu bose bazakibonera rimwe, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze.'" Hanyuma ikintu nashaka kukubwira ni iki: Dawidi hano, Zaburi 32 1 2, haravuze ngo: "Hahirwa uwababariwe ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikira. Hahirwa Uwiteka atabaraho gukiranirwa." Uri kukumva ako kantu? Abantu banamubaraho gukiranirwa, ariko Yakobo yahindutse Isirayeli. Kandi uwo yakiranye nawe yakiraniwe n'ubabarira abantu. Uranyumva neza? Ntabwo Isirayeli yabitoraguye, ntiyanabikuye kuri ise Isaka. Yabikuye kuri Kristo Yesu, kandi ntabwo yabitoraguye muri Kristo, ahubwo yarabigabanye. Yaravuze ngo kuko ubu nyine ugize ngo ukiranije Imana n'abantu, ugaburiwe izina rishya. Uri kunyumva neza? Ejo ntabwo ari uyu munsi. Nepo Imana nakubwiye yuko yita ku iherezo ry'umuntu kuruta itangira. Ijambo ravuga ngo itangira ryaba rito. Betelehemu, nubwo uri muto uzaguka. Birashoboka ko hano wibuke neza mu rwandiko rwa Filemoni, yaravuze ngo utakugiriraga umumaro ariko ubu ngubu akaba awugira, ngo nimba hari ideni cyangwa icyaha umubaraho, ukimbareho, ukibare kuri Kristo. Ariko wishake, kuko hano muri Matayo 6 umurongo wa 15 haravuga ngo utababarira ibyaha nawe ntabwo azababarirwa. Buriya uzi ko umuntu ashobora kuza akakuremerera, uri kunyumva neza, hanyuma ari Satani wasabirije ubuzima kubera yuko muri we hatarimo gutanga imbabazi, Imana ikarema irembo ryo kurimbuka, kuko nyine yari izi ko wowe umuntu nanagucumuza cyangwa akakugirira nabi ukabura umutima wo kumubabarira, n'ubundi wowe uba urimbutse kandi wa wundi akabona ubugingo. None se kuki utareba Zakayo avuga ati wowe ujya abana n'abanyabyaha? Wowe ahubwo icya mbere ni ukubanza ukamenya: ese Nepo, nubwo uri kumushinja ikibi cyangwa icyaha, ubundi Nepo icyaha akora yagikoze mu kucyituma? Yagikoze se ahubwo mu ntambara? Ese ni iyihe mpamvu? Ese Mana, urubanza umufiteho ni uruhe? Ubwo se Imana yakubwira ati mufiteho kumubabarira? Imbere y'Imana se hari impamvu, cyangwa impamvu ni uko wakijijwe wihana ibyaha gusa? Oya, ntabwo. None se ubu wihana ibyaha kugira, none se ubu Dawidi, banza unyumve neza, Dawidi Imana imuririmbira mu kanwa k'abagore, avuze ngo Sawuli yishe igihumbi, Dawidi yishe inzovu. Hanyuma nyuma yaho ntabwo yagize gute? Yasambanije Batisheba, akanica Uriya amugambaniye. Uri kunkurikirana neza? Hanyuma se kuki nyine udatekereza yuko gukora icyo ngicyo yavuze ati ariko jyewe mu byaha niho mama yambyariye? Ariko Dawidi ntiyangaga Imana, kandi n'ubwo ngubwo Imana yabwiye Dawidi, yamubwiye ati iyo usaba umugore sinari kumuguha, niki cyagiye gutuma ujya kungayisha Imana? Ni ukuvuga ngo yakojeje isoni urubyaro rwa Dawidi, ariko Dawidi afite ubugingo ku Mana. Dawidi ni muzima. Ibyo ndabyemera, umuntu ashobora gucumura, ndabyemera. Kandi iyo umuntu acumuye ntabwo tumenya aho yihana, akihana. Ariko ndi kwibaza ikibazo kandi ngira ngo udusobanurire muri kano kanya. Uyu munsi dufite umuntu, wenda reka ntange urugero, ni indaya. Acuruza umubiri we, mu kinyabupfura acuruza umubiri we, cyangwa se ni indangamirwa mu mvugo yaje uyu munsi. Imana iguhe umugisha. Ni indangamirwa, niko kazi kamutunze. Twasoma Bibiliya, twasoma ijambo ry'Imana, mu ijambo ry'Imana mutubwiza ngo tubwira ko gusambana ari icyaha. Yego, wagenda ukaganira n'iyi ndangamirwa, avuga ati nyabona va mu gusambana. Aho ati ariko njye nkunda Imana, niyo mpagutse ngiye mu rugo ndayibwira nti Imana, umpe uyu munsi umuntu ngura mbona amafaranga, kandi Imana ikanyumvira, ikampa Cyane. wa Rega Nepo yumva, rega yumva Imana ireba imirimo yose ikorera. Ugahura n'umuntu w'umujura ruharwuzwe, akaba ati ngewe ngiye kujya kwiba, mu bintu bya mbere ndapfukama nkabwira Imana, Imana umfashe uyu munsi ntibamfate, ntibance akaguru. Kandi Imana kandi Ikabana nawe. umfashe bora nshaka kwiba nkibone. Imana ikanshyikira, aho ati nkunda Imana. Akabazo kari ahangaha rero: aba bantu Yesu naza bari muri ibintu bazajya mu ijuru? Ibyago wa muntu agira ni uko nyine urupfu rumusanze cya cyaha atakihana, atakirekuye. Kandi akunda Imana. Oya, Azajya mu ijuru kandi kuyikunda akunda Imana. Kuyikunda, umva uko ijambo rivuga niko ndashaka ngo kuko aba bantu ndashaka kuza banyegera n'amagambo wavugaga. Yego nyine. Reba hano muri Mariko ibice 7 6 kugeza ku murongo wa 9, muri Mariko 7, asa n'amagambo Yesaya yahanuye. Nibyo Yesu yaragarutse aho muri Mariko, ariko ari guhamya umuhanuzi Yesaya. Hano muri Yesaya ibice 29 umurongo wa 13, ijambo riravuga ngo kuko aba bantu banyegera bakanyubahisha akanwa n'iminwa yabo, ngo ariko imitima yabo ikamba kure, ngo kandi no kubaha banyubaha itegeko rya, niko aho ngaho muri Mariko havuga ngo barekera itegeko ry'Imana gukurikiza imihango yabaye akarande y'abasekuruza. Uri kunyumva neza, Nepo? Jyewe ndi kuguha urugero, jyewe ndi kukubwira uburyo umuntu ashobora kugusanga wowe ufite isezerano. Turi kumvikana neza? Jyewe ndi kukubwira ko hari abagabo babunza umwanda wabo, ubwo wenda tuvuge ubusambanyi, hari n'abagore babunza umwanda wabo. Turi kumvikana? Banze kuhagirwa. Nahoze nguha urugero rwa Onesime, ngo utaragiraga umumaro, ariko Pawulo akinginga Filemo, avuga ati umwakire, mwandikiye ibi. Aho ngaho 1:20 avuga ngo nkubonemo umumaro igihe nk'iki. Uri kunkurikirana neza? Wowe ahubwo wowe ikintu cyiza, nimba ijambo ririvuze ngo hahirwa ababariwe ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa, hahirwa Uwiteka atabaramo ukiranirwa. Aho gatanu hari amagambo 32 avuga ngo nakwemereye ibyaha byanjye. Hari abantu batemera kuhagirwa. Nahoze nkubwira ko Salomo yasabye ubwenge, ariko ntiyari azi kwihana no kwatura. Nakubwiye ngo erega umuntu ashobora kuko kugira Imana ikanamubwira ati wakoze ikibi n'ikizira. Nakubwiye ko Dawidi icyo gihe ahamijwe n'umuhanuzi Natani, Natani yaramubwiye ngo uwo mugani nguciriye mwami, ngo ni wowe wafashe agatama k'umukene ukagira gute, ukakatanyagura, ukakagaburira abashyitsi, kandi wari ufite imikumbi. Ni rya jambo Imana yari iri kugira. Abantu bakavuga ngo abahanuzi badafite ubwenge, Imana izagira gute, izabata. Kandi ubwenge umuntu abuhabwa n'Umwuka Wera. Nepo buriya Natani yabwirijwe n'Umwuka Wera. Nta bwenge Natani bwo kugira bwo kujya gutanga umugani ngo umuntu mu gihugu cyawe harimo umukire, ngo nuko abashyitsi bamusuye, ngo yenda kuki, yenda ku gatama k'umukene wo mu gihugu cye akagaburira abashyitsi. Dawidi amaze kubwirwa ko ari we, Dawidi ntiyagaragaje icyubahiro cye cy'ubwami no kuvuga ngo nishe Goliyati. Yamenye yuko yabyariwe mu cyaha, abwira Imana uwo ari we. Uri kunyumva neza? Rero ni ukuvuga ngo hari abantu babiri, Nepo. Hari abantu b'indyarya, hakaba n'abantu biyoberanya. Umuntu ashobora kugira ikibembe. Uri kunyumva neza? Ibibembe bya Namani yarabyuhagiwe, ariko urazi ngo yari intwari, ngo yaratabaraga kandi mu ntambara, ngo Namani akagira gute, ariko abembye. Ariko Imana imugirira ubuntu kubw'umuhanuzi Elisa, ngo yigira gute, yibira karindwi muri Yorodani. Ariko uzi gute yaratangiye kuza, ariko jyewe ndi intwari muri Siriya, ntabwo najya muri ariya mazi mabi. Kandi Imana yaramwerekaga ko nawe amazi amuriho ari mabi. Ariko amaze kwibira karindwi ahinduka, ngo uruhu rwe ruhinduka nk'urw'umwana, umubiri w'umwana w'uruhinja, aruhagirwa, arahumanuka. Uri kunyumva neza? Uyu munsi wa none ntabwo Namani wari kuvuga ngo ese ni ikihe gituma uri intwari mu ntambara? Uri kumva? Ashobora gukora umurimo afite ikibembe runaka, ariko Imana izakira gute, yanakimukuraho. Turi kumvikana neza? Ariko ashobora no kugikora ari intumwa ya Satani mu kuri. Ariko nimba umuntu ubizi neza yuko nawe arwana na Satani, uri kunyumva neza? Ugomba kubanza ukamenya ngo ese, wibuke neza Dawidi agiye kurwana na Goliyati, urabyibuka neza, Nepo? Yego. Yaravuze ngo uyu muntu hari aho yanditswe mu gitabo cy'Imana, hari imirimo yaba yarakoreye Imana? Bakamubwira ati oya. Barayibona. Rero yaravuze ati rero ndamugaburira. Ahubwo nawe wagakwiriye kubanza ugasenga, ukabimenyera mu mwuka. Nimba ushaka gusenya umuntu cyangwa se nimba ushaka kurwanya umuntu, ukabanza ukamenya ese uyu muntu akorera Yesu Kirisito koko? Noneho ukanamenya ko umurimo wowe, ikintu gikomeye cyane, Nepo, ugomba gukorera umuntu wowe ni ukumusengera no kumusabira. Ntabwo ugomba gutsindisha umuntu, kuko atari we nsinzi ye. Ubutsinzi bw'umukiranutsi ni Kirisito umuyobora mu nzira yo gukiranuka. Rero tuzambara gukiranuka kwa Yesu Kirisito. Nakubwiye ngo kera ntitwari ubwoko. Nahoze nkubwira hari ibyaha n'ibyaha biva mu kiryango. Nepo, nabikubwiye. Hari abantu bafite ubusambanyi bw'amaraso nabo ubwabo atari bo. Hari abantu bafite umuruho wo kutubaka ubwabo n'abatari bo, ari za mbaraga zibarwanya cyangwa ari ya myuka y'ikiryango, wenda afite umurozi wamwatuyeho umuvumo cyangwa se n'imbaraga zimurwanya. Nawe rero wijya kugira gute, wijya kuroga cyangwa se ujye gutsindagira umuntu w'Imana w'umuvumo. Ahubwo mwatura umugisha, nawe uzawuhabwa, kuko ijambo ryabwiye Aburahamu ngo uzakuvuma nzamuvuma, uzaguhesha umugisha nzaguhesha umugisha. None se ubundi igihe nkubwiye ngo jyewe, wowe Nepo, waba warambwirije kuza kuri Kristo Yesu? Hari pasiteri wambwirije se? Hari umuhanuzi se wambwirije? Ariko ndiko mbikubwira ko nawe genda bikubwiye ko nawe Yesu yankuye mu kabari, ankura mu nda, yankura mu busambanyi. Rero ni ukubwira ngo muri ibyo byose, kandi ubwo Satani kunjyana mu busambanyi yashaka kurwanya isezerano ryo kugira ngo nzakenyuke, nzazire sida, nzazire ikibi, sinzanagira urugo, nyine iminsi yanjye nzayicagase. Ariko Yesu aranguranira, ankuraho uwo muvumo, ankuraho nyine ubusambanyi, ankuraho nyine ubusinzi, ankuraho ikibi. Na n'ubu aracyabindinda ubuntu bwe. Jyewe ibyanjye nagombaga no kutarindira Imana nyine, nkemera kujya muri uwo muvumo cyangwa muri uwo mwobo cyangwa muri uwo mwanda wo gusambana, kuko icyo umuntu ashoboye ni ugukora nabi. Icyo Imana rero ishoboye, ishobora byose mu mpamvu z'ukuri n'umucyo. Asante. Yego, Imana ni Murakoze umucyo cyane. Rero Imana ni Faustin, urukundo. Imana iguhe umugisha. Ndifuza ko uzategura icyigisho ubutaha, ko tumenye ko hari ibyaha umuntu akora ariko kandi bitewe na karande. Nawe atari we. Nawe atari we. Tuzaganira uburyo umuntu yatsinda karande. Yemera kwemera intege nke, akemera kwihana, akemera kuvuga ati jyewe narahemutse koko, ariko ubu narahindutse. Kandi ni ukuvuga ngo uwo muntu wemera aranahinduka, Nepo. Imana noneho ikamuremera ubuhamya, akajya mu mirimo y'umucyo. Nakubwiye ngo Onesime yabaye uw'Imana ariko asubira inyuma. Kandi Imana n'ubu ngubu iracyahendahendera mu bahanuzi cyangwa mu bavugabutumwa, mu bigisha, babwira ngo garuka. None si icya mbere ni uko ushaka ko uwahanuye ajya kurimbuka, cyangwa nicyo ushaka yuko uwahanuye azabana n'Imana? Zigomba kubona ubugingo kandi Yego. bwinshi. Ewe. Rero ntabwo ari ukuzimiza Imana, ntabwo yantumye kuzimiza, ahubwo nyine ufite amatwi yumva. Kandi erega nakubwiye ngo abantu ntabwo aribo bampemba, ntabwo abagore cyangwa abagabo cyangwa abanyamasengesho cyangwa abakristo aribo bampemba. Nakubwiye ko kwiringira kwanjye kudashingiye kuri Kristo, ntikunashingiye ku myemerere, ahubwo gushingiye kwemerera Kristo Yesu ko jyewe nanduye akanyeza, kwa kwemera ko nambaye ubusa akanyambika. Kandi ni ukuvuga ngo na n'ubu azakomeza kundinda ingorane n'amakuba, kuko Satani arwanya ubugingo bwa Ntakuriryo Faustin, nabikubwiye. Yego. Yego. Reka tugushimire cyane, Faustin. Reka tugushimire tuvuga ngo Imana ikomeze ikwagure. Ntabwo ibintu biba byoroshye. Nepo biba bikomeye cyane. Kandi Satani iyo azi ko nyine uzasenya ikinyoma cye, aranakurwanya cyane, hakaza abaguhimbira, abakubwira ati: "Ese wafashe uyu, ntubona ko ari umukobwa mwiza? Wafashe uyu mugore, ntubona ko uyu nguyu mwabana?" Kandi Yesu yarakubwiye isezerano. Ibyo byose bikaza bikwikubita Kandi hejuru. barabashatse kugutura, bashaka Erega nakubwiye ngo umuntu akugirira impuhwe. Nepo, banza unyumve neza. Hano wari wavuze ubutumwa neza, aravuga ngo abantu banze igikombe. Yesu ashimye yuko nzasharirwa, wenda nzarongora haciyeho iminsi, kuko yanabibwiye Hana ngo azabyara haciye iminsi, na Sara byamubayeho. Rero ni ukuvuga ngo ari uwantanze kurongora, ari urongoye vuba, ari n'uwarongoye wenda nawe atinzeho, ibyo byose ntabwo ari impamvu zo kugira ngo mwigireho, ahubwo Yesu yashatse kubikora kuko Yesu akorera ku gihe. Nepo, sibyo? Ntabwo waseka uwarongoye neza, ariko n'uwagize ibyago agafata igisharira, wamubwiye ngo hirya ya Mara hari amasoko 12, ndetse hari Erimu, imikindo 70. Rero umuntu ashobora kubanza nabi, akabanza mu kibi, ariko Imana ikazamugirira ubuntu, ikamukuraho ikibi, ikamushyira mu cyiza. Byose ni ukugira ngo N'ubuntu imirimo bw'Imana. ya Yesu yerekanirwe muri. Reka tugushimire kandi tugusabire umugisha w'Imana. Imana ishimwe. Kandi tuguhe umwanya kugira ngo noneho utambutse ubutumwa. Hallelujah. Imana udupfundire agaseke Imana yari yaguhaye. Imana Aha twari turi ikumere. gutanga impuguro, twinjira no mu kiganiro neza, tubwira n'abantu kugira ngo bamenye ukuri. Erega Iki Imana yanantumye ngo abantu bikiciraho iteka. Nepo, ubu hari abahanuzi babonye intambara, barwanywa na bagenzi babo. Nepo, hari abantu bavumye abandi, barabavuma, kandi bo ibyabo byari uguhesha umugisha. Uranyumva neza? Uvuma umuhanuzi kandi ubizi ko nawe uhanura, ushaka kurwanya umugenzi kandi nawe uzi ko uri umugenzi. Ariko umuntu uranamubwiye ati: "Ariko Imana yambwiye icyaha kuri wowe, ese uremerwa kuhagirwa mwene data?" Natanabyemera, agenda umusengeri, ariko wimuhamba mu mwobo, kuko Imana yahamagaye Lazaro ngo azuke. Rero Yesu yambwiye ngo niwe murinzi, Imana niyo ikurinda kandi niyo igukiza. Yesu yambwiye ngo mbwire isi cyangwa mbwire Abanyarwanda yuko Yesu akiri umukiza. Nepo, ndagira ngo unyumve neza. Abo kuruha no kubura abagabo bazababura. Nyumva neza, Nepo. Abo gusinda bazasinda, n'abo gusambana baberewe gusambana. Ariko Imana hari ubwoko bwayo izakura aho bwazimiriwe mu busambanyi no mu businzi, barahari. Hari imyambaro Imana igiye kwambika abari gusinda, Imana izasindura ikinyoma cy'isi. Hari abantu Imana igiye kuzatwikira ubwambure bwabo, abasambanaga cyangwa n'abari bambaye umwambaro w'ubusa n'umwambaro w'urupfu, kuko umukiranutsi cyangwa umugenzi cyangwa umukristo gusambana atari byo, no gusinda atari byo, kuroga si ukwe. Hari abarogesha akanwa. Hanyuma Imana irambwira rero, irambwira ngo Yesu azaguha uburame no kurama, kuko yabigusezeranije. Imana ntiyakiranirwa ku ijambo yavuganye nawe. Imana iracyari Imana izirikana icyo yakwambitse. Ijambo yakubwiye niryo iracyarikomeyemo kandi iracyarikomeje. Imana ntishobora kumvira umwanda w'amagambo w'abasindisha Imana amagambo avuga ati: "Urareba Faustin, urareba Nepo." Yesu niwe wahamagaye Faustin, ahamagara Nepo Museni, ahamagara we wa muhanuzikazi we, ahamagara we wa muhanuzi. Ahubwo ni ikihe kibazo gituma wa muhanuzikazi we ujya kwigira umwarimukazi? Kuki wa muhanuzi we wigira umwarimu? Wa muhanuzi we, kuki wagiye kwiterera mu kwigisha kandi Imana atari byo yaguhamagariye? Umuhanuzi Imana imuhamagarira gusenga, narabikubwiye, Nepo. Umuhanuzi akwiriye gusenga, akongeraho gusenga, akongeraho no kwizera. Yaba azi gusoma agasoma, yaba atanazi gusoma akinginga ubuntu bw'Imana kugira ngo bugire gute? Bukomeze kumuyobora. Ntabwo guhanura ari ukumenya gusoma Bibiliya, ariko si no kutamenya gusoma. Ariko kwigisha, ntushobora kwigisha utasoma ijambo ry'Imana. Rero kwigisha ni impano. Ariko abantu benshi bigize abigisha, abantu benshi bigize abarimu, abantu benshi bigize abashumba, kandi Imana itarabahaye impano yo gushumba. Niyo mpamvu ubona ibintu nyine unumva babyishe. Umuhanuzi yaragiye ajya kwiyita bishopu, ajya kwiyita apôtre, ajya kwiyita intumwa, kandi Imana yamubwiye ngo ni ukuri ubuntu bwanjye buguhamagariye gusenga. Ariko cyakoze ubuntu bw'Imana babuteye umugongo, bajya mu bindi. Niyo mpamvu bahahuriye n'intambara, bakahahurira n'imitego. Nepo iyo uhushije inzira uragenda ukagwa mu kiziba. Iyo uhushije inzira rero, iyo wumviye amajwi y'abantu, umuntu akakubwira ati: "Nyamara Faustin, nyamara uyu mugore mwabana, nyamara uyu mukobwa mwabana," kandi atari ko Yesu yavuze. Ahubwo nterwa ubwoba n'umuhanuzi cyangwa umuhanuzikazi ureka kumvira ijwi ry'Imana no kwihangana no kunywera ku gikombe cyo kugerageza kw'Imana, akajya kwemera yuko mbese akajya mu nama z'urugo rw'abahanuzi cyangwa abahanuzikazi. Nakubwiye ngo hari abantu bacuruza abantu, agashaka kuruhura abantu we ubwe, ariko Imana niyo iruhura. Faustin agashaka kuruhura umukobwa, kandi Imana ariyo izaruhura uwo mukobwa. Rero Imana niyo ikora icyo ishaka. Ijambo riravuze hano mu Mubwiriza 7:10 ngo itegereze umurimo w'Uwiteka. Uwiteka yagoretse ibintu, ninde wabigorora? Nta muntu ushobora kugorora icyo Imana yagoretse. Ahubwo abantu ntibemera kurapa enefodesa, kuzurira mu nzira iri hano muri Yesaya 35:8, ngo iyo nzira izaba iyo kwera, abanduye imitima ntabwo bazayicamo. Rero Yesu aracyemera ko afite amazi. Nimba Yesu ambwiye ngo mvomaho mwana wanjye, nawe Yesu yaguhamagaye ngo ngwino uvome kuri Kristo Yesu. Wivoma ku muhanuzi. Kandi Kristo Yesu ni iki? Itangira ukageza mu Byahishuwe. Icyakunaniye, Yesu ntabwo akujyanye mu rubanza, arakubwiye ngo urubanza raragusimbukije. Ahubwo emera kuhagirwa, emera kwambikwa gukiranuka, emera kwera, emera kugendera mu mucyo. Nimba umwijima warakubayeho, usohokemo. Wikihebeshwa n'impamvu z'ibyo utabonye cyangwa ibyo bituzuriye muri wowe. Imana iracyuzuza ubuntu bwayo kuri wowe. Rero Imana ntiyuzura n'abantu, ahubwo yuzuza ubwiza bwayo mu bantu. Asante. Yego. Komeza ko Umwuka kuyobora. Rero Imana ikumpere umugisha. Yego. Tugiye kuririmba rero indirimbo. Urumva cya gihe iyo twaririmbye kiriya gihe ntabwo yari indirimbo, ahubwo twari dushatse guhumeka muri bwa buryo. Iyo wumvise ubu tugiye kuririmba, twumve. Turaririmba indirimbo ebyiri, indirimbo y'189. Ugasanga umuntu arivuga ati: "Njyewe ndashaka gukurikirana gospel yo muri South Africa cyangwa yo muri Amerika." Kandi ubwo nyine ari no kubivuga mu Kinyarwanda, ati gospel yo mu ati buriya gospel yo muri Amerika cyangwa i Burayi yateye imbere. Aho kugira ngo amenye izi, reba izi, erega izi ndirimbo banga nizo ndirimbo ni nako kuramya. Kandi izo ndirimbo wowe uzana si indirimbo, ahubwo ni ibintu bisa n'urusaku. Kandi nakubwiye ko isi ihorana urusaku, kandi aho ibisambo biri niho urusaku ruhora. Haravuze ngo mugenzo uragana mu ijuru ogetso mbera Yesu, azakuyobora amahoro yi ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso Yesu ye, ujye umuhanga amaso uwo mwami, hajya arinda umutumbiri yeye ku manywa na nijoro, ngwiyushutswe nguyoba inzira ujye utumbira Yesu, ukomeza inzira ifunganye ye, ntumukureho amaso, ujye umuhanga amaso Yesu ye, ujye umuhanga amaso umwami w'abami, ajya arinda umutumbiri yehe ku manywa na nijoro, ngo iyi nzira eye nzira itagaragara yi hakaba mu kabwibwi, Yesu ati: "Genda kumwe nawe yo, ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso Yesu ye, ujye umuhanga amaso Yesu." Ajya arinda umutumbiri yehe ku manywa na nijoro, urupfu ntirusha kuwarwo, ujye utumbira Yesu, nibwo azakugeza mu ijuru usora amahoro. Ujye umuhanga amaso Yesu ye, ujye umuhanga amaso Yesu ye, ajya arinda umutumbiri yeho ku manywa na nijoro. Imana iravugana n'umugenzi mu Rwanda, ubwo ndi kuvuga umugenzi mu buryo bwa Kristo Yesu, umugenzi muri Afurika, ariko umugenzi ujya mu gihugu cy'ubugingo cyangwa mu gihugu cya Kristo Yesu, umugenzi muri Aziya, umugenzi mu Burayi, umugenzi muri Australia, umugenzi muri Amerika. Kandi ubwo muri izo nzira habaho umuhungu n'umukobwa, niko ibyanditswe byera bivuga hano mu Bakorino ba kabiri ibice 6:17, aravuga ngo nuko muve hagati y'aba bandi mwitandukanye, niko Uwiteka avuga, ngo kandi ntimugakore ku ikintu gihumanye, nanjye nzabakira kandi nzababera so, namwe muzambera abahungu n'abakobwa, niko Uwiteka ushobora byose avuga. Aho 18. Hanyuma aho 7:1 hakavuga mu Bakorino ba kabiri ibice 7 umurongo wa 1, ngo nuko bakundwa, ubwo dufite ibyo byasezeranijwe, twizeho imyanda yose y'umubiri n'umutima, kandi ngo tugende twijesha rwose kubaha Imana. Kuko umurongo w'10 muri icyo gice cya 7 Abakorino ba kabiri ibice 7:10 aravuze ngo agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kuticuzwa no kazana agakiza, agahinda ko mu buryo bw'isi gatera urupfu. Ijambo ryari rivuze ngo ishutswe ukayoba inzira. Yesu niwe gutumbirwa, ntabwo batumbira umuhanuzi, ntibatumbira idini, ntibatumbira abaririmbyi, ntibatumbira abahanura, nta nubwo batumbira abigisha, batumbira Yesu Kristo, niwe banze ryo kwizera. Kuko ijambo riravuga ngo nubwo abantu batakwizera, hano muri Timoteyo wa kabiri, urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo ibice 2 umurongo wa 13, ngo nubwo abantu batakwizera, ngo we ahora ari uwo kwizerwa, Yesu Kristo nyine, ngo kuko atabasha kwivuguruza. Iyo agusezeranije imbabazi ariko ukagumana impamvu n'ihame ryazo, Yesu agusezeranya imbabazi zizirukana za ntege nke uzagenda uhura nazo mu nzira. Mu nzira habamo ibisitaza, habamo ijoro n'amanywa. Ushobora kugera mu ijoro ry'akaga, ryo gutabwa, ryo kwangwa, ryo kurwanywa. Wa muhanuzi we, wa mwigisha we, wa muvugabutumwa, wa munyamasengesho we, wa mugenzi we, wa mwizera Kristo Yesu we, werebera Yesu. Niwe rugero rwo kwizera, niwe banze ryo kwizera, niwe rugero rw'agakiza, niwe cyitegererezo wenyine. Hanyuma abahanuzi, wicumurira ku bahanuzi, wicumuzwa n'abahanuzi, kandi nawe uzi neza yuko uri umunyabyaha. Wishyira urubanza ku bahanuzi, winashyira urubanza ku bagenzi, ahubwo wowe kora icyo ukwiriye gukora. Nimba umuntu yagusitaje, ihangane, komera, komera, hagarara, wowe uhaguruke, umenya abantu. Imana ikweretse, kandi n'umuntu nawe siwe, ni Satani. Satani yakoresheje umuntu kugira ngo ugwe, Satani yakoresheje umuntu kugira ngo ucumure, Satani yakoresheje umuntu kugira ngo wiganyire, Satani yakoresheje umuntu kugira ngo usubire inyuma, kugira ngo uve mu byizerwa, kugira ngo usambane, kugira ngo nyine uroge, kugira ngo ubeshyere umuntu. Ariko ibyo biveho. Nimba abantu utababonyemo icyitegererezo, komera, Yesu aracyari icyitegererezo cy'urugero rw'ukuri, cy'urugero rwo gukiranuka. Yesu aracyari imbaraga zikomeza umugenzi. Hanyuma kabiri habuze ngo iyi nzira itagaragara, birashoboka ko inzira yo gutabarwa utayibona, inzira y'isezerano ry'urugo, inzira y'isezerano ryo gukira, inzira y'isezerano ryo kubona amahoro ayo wasezeranijwe. Ariko komera, umurozi ntabwo azakunyeganyeza, ntabwo umurozi azasohoza isezerano ry'umwobo, kandi uzi ko Yesu Kristo yahamagaye Lazaro akava mu mwobo. Aho baguhambiriye Imana izategeka baguhambure, aho bakwiciye Imana izazikuzure. Daniyeli baramwishe bamujugunya mu rwobo, bari bamujugunye mu rupfu, mu rwobo ndetse aho intarire, aho Satani ari. Abantu bagambiriye kutujugunya mu rupfu mwirimbukiro, ariko Yesu yaratuvuzeho umugisha, yaratuvuzeho kurama, yaratuvuzeho uburame, yaratuvuzeho gukomera. Baraturwanije bavuga ko tutari abahanuzi, bavuga ko tutari abigisha, ariko ibyo twigisha si iby'abantu, si iby'abapasiteri, si iby'abahanuzi, si iby'abavugabutumwa, ahubwo nibyo Yesu yaduhaye kuvuga. Kandi utanabyumviye ni impamvu z'urubanza kuri wowe, kuko Yesu icyo yaguhamagariye yavuze ngo ufite amatwi yumva niyumva icyo umwuka abwira amatorero. Rero umuhanuzi Imana imuhamagarira guhanura, ntabwo imuhamagarira guca urubanza. Wicira urubanza mugenzi wawe kandi nawe uzi ko ucyambaye umwambaro w'urugamba. Ahubwo menya ko neza nimba asitaye, nawe wasitara. Kandi anasambanye, mubwire ngo icyaha cyo gusambana kirarimbuza, kireke ubeho. Vamo, iyambura umwambaro wo gusambana, Yesu akwambike umwambaro wo kwera, aguhindura umuhungu we, aguhindura umukobwa we, aguhindura umugore muzima, aguhindura umugabo muzima, aguhindura umwarimu muzima, aguhindura umuhanuzi muzima, aguhindura umuvugabutumwa muzima, aguhindura umwigisha muzima, aguhindura intumwa nzima. Jya mu mucyo, reka umwijima. Nyine ibyo byarabaye, ariko uyu munsi wijyanwa n'urubanza, wijyanwa n'amateka y'abantu. Ibyo abantu bavuga ntabwo ari ibyo Imana ivuga, kandi Imana yanavuganye nawe abantu badahari. Ndetse kandi Imana ntijya kukuvugisha ibanje kugisha inama abantu. Imana yazuye Lazaro itagishije inama bashiki be, Mariya na Magdalena, Marita na Magdalena na Mariya Magdalena. Imana rero yakuye Daniyeli mu rwobo, cyangwa yarindiye Daniyeli mu rwobo, bitari mu bushake bwa Dariyo, bitari mu bushake bw'abamureze n'abamujugunyemo. Abamujugunyemo kugira ngo nyine intare zimutanyagure. Ariko ijambo riravuga mu Migani 11:8 ngo umukiranutsi akizwa amakuba, naho umunyabyaha agasubira mu kigwi cye. Hanyuma ahandi mu Migani 21 umurongo wa 16, ijambo riravuga ngo ujarajara akareka inzira y'ubwenge azaba mu ikoraniro ry'abapfuye. Rero ni ukuvuga ngo va mu kibi, va mu nzira mbi, kuko mu Migani 22:5 havuga ngo imitego n'amahwa biri mu nzira y'ikigoryi, ngo ariko urinda ubugingo bwe azaca kure yabyo. Rero numenye yuko hano mu isi umukiranutsi cyangwa umugenzi afite imitego. Turahanura, Satani akagaruka kuza kugira gute? Kutugerageza. Yesu yageragejwe na Satani kandi yari yavuye mu ijuru. Nubwo Yesu yanesheje, yaranesheje kuko we yari Imana, ariko natwe Yesu niwe nsinzi, niwe kunesha nitumwisunga. Pawulo yaravuze ngo sijye uriho, kandi arayongera kuvuga ngo ngambira gukora ibyiza ariko ikibi kikantanga imbere. Byashoboka ko ikibi cyagutanze imbere, ariko uyu munsi wa none numenya yuko udakwiriye kwirata intege nke zawe, Yesu ukamenya ko ari imbaraga zawe, uziratira mu buntu bw'Imana, uziratira mu mbabazi z'Imana, uziratira mu mucyo w'Imana. Ubuntu bw'Imana buzakomeza komatana nawe. Rero icyo navuga ngo urubanza si urwawe, ahubwo Yesu Kristo niwe utsindishiriza abo gutsinda mu izina rya Kristo Yesu. Imana rero niyo twirata umunsi ukira, kandi Uwiteka niwe buhungiro, ni nawe bwihisho, ni nawe repene fodesa, niwe ndirimbo z'agakiza kacu. Rero Uwiteka niwe uzatubera kunesha, niwe uzatubera gutabarwa. Hanyuma kane, ijambo ryavuze ngo urupfu nirushaka uwarwo, ujye utumbira Yesu, nibwo azakugeza mu ijuru usohora amahoro. Nta mahoro yo gusambana, nta mahoro y'icyaha, nta mahoro yo kubeshyera abantu, nta mahoro yo kwambika abandi ubusa, nta mahoro yo gusebya mugenzi wawe kandi nawe uzi ko nawe bagusebya, nta n'amahoro yo kubwira umuntu ngo ni umunyabyaha kandi uzi ko atari umukiza ibyaha. Ahubwo ijambo rirakubwira ngo icyaha si icy'umugenzi, si icy'umukristo, si icyo naho abakora ibyaha n'ab'isi kandi bazapfa. Kuko ukora icyaha nyine azapfa, azapfira mu cyaha. Ariko uwihana ibyaha akabireka azabaho kandi abeho muri Kristo Yesu, kandi Imana izamwitura ingororano z'ubugingo. Rero umuntu wese namenye impamvu zo guhamagara kw'Imana. Imana iduhamagarira kuzurira mu mpamvu z'ukuri kw'isezerano. Kandi nubwo byakunaniye, uyu munsi wa none Yesu arakubwiye ngo hano mu Byahishuriwe yo ivuga ngo ibuka aho wavuye ukagwa, ariko wihane imirimo. Rero Imana iduhamagarira kwihana, ntiduhamagarira guciraho abantu iteka, ntiduhamagarira kuza kuburanya kandi winababuranya kuko atari nabo baburaburanira. Wibwira umunyabyaha ngo si umunyabyaha, ahubwo nimba Imana yaguhishuriye icyaha cy'umuntu, muhamagare cyangwa umubwire uti rero mwene data, Imana nabonye inyereka imitego iri kukurwanya, nabonye iki cyaha cyo gusebanya, iki cyaha cyo kuroga, iki cyaha cyo gusambana cyazakurimbuza. Ahubwo Yesu kuko agukunda ashaka kubona ubugingo, bireke. Reka kwishingikiriza ku bwibone, reka kwishingikiriza kuvuga abandi nabi, gusebya mwene so. Urabizi ibyanditswe muri Zaburi 50 umurongo wa 16 kugeza 21. Rero ngutunganya inzira ze n'ingeso ze, ngo Imana izamwereka agakiza k'Imana ye. Rero ayo magambo Imana yambwiye hano muri Luka 16, reka tuyasome muyumve neza. Yambwiye ngo some 1 kugeza umurongo wa 17. Yesu acira abantu umugani w'igisonga kibi. Imana ishimwe, Imana iduhe kuba ibisonga bizima. Kandi abwira abigishwa be ati hariho umutunzi wari ufite igisonga cye, bakimuregaho ko cyaye ibintu bye. Aragihamagara, arakibwira ati ibyo nkumvaho ni ibiki? Murikira ibyo nakubikije, kuko utagikwiriye kuba igisonga cyanjye. Icyo gisonga kiribwira kiti ko ntari nkwiriye kuba igisonga cyawe, Ko databuja ari bunyage ubutware bwanjye, nkaba ntashobora guhinga, nkagira isoni zo gusabiriza, ndagira nte?" Urumva ko umunyabyaha ahorana ubwoba n'igihunga. Hanyuma kane: "Have nzi icyo nzakora kugira ngo nimara kunyagwa bazandaze mu mazu yabo." Rero Imana ntabwo ishaka ko wishingikiriza ku kinyoma, irashaka ko wishingikiriza ku mbabazi zayo. Wihane imirimo ipfuye cyangwa imirimo y'umwijima, Imana izaguhaza uburame, ariko ntihariho kuramira mu cyaha. Hanyuma gatanu haravuze ngo: "Ahamagara ufite umwenda wa shebuja wese, abaza uwa mbere ati: 'Harya databuja akwishyuza iki?' Aramusubiza ati: 'Inshuro 100 z'amavuta ya elayo.' Nawe ati: 'Enda urwandiko rwawe, wicare vuba, wandike 50.' Maze abaza undi ati: 'Harya wishyuzwa iki?' Aramusubiza ati: 'Inshuro 100 z'amasaka.' Aramubwira ati: 'Enda urwandiko rwawe, wandike 80.' Nuko shebuja ashima icyo gisonga kibi kuko cyakoze iby'ubwenge, kuko abana b'iyi si ari abanyabwenge mu byo ku ngoma yabo kuruta abana b'umucyo." Uyu murongo w'umunani ndagira ngo abantu bawumve, ngo: "Nuko shebuja ashima icyo gisonga kibi kuko cyakoze iby'ubwenge, kuko abana b'iyi si ari abanyabwenge mu byo ku ngoma yabo kuruta abana b'umucyo." Imana yambwiye ngo mbwire abantu kuki abana ba Kristo Yesu babuze ubwenge, kandi ab'iyi si y'umwijima ari incakura. Kandi muri Yobu ibice 8:13 avuga ngo Imana izatera ab'incakura, imigambi yabo izayubika, kandi ab'ubwenge, ubwenge bwabo Imana izabuhinduza ubusa, kubera ko bagomba kurindagira ku manywa y'ihangu. Rero ni ukuvuga ngo iki? Imana irashaka yuko nimbura umwana w'umucyo, uw'ingeso mbi wikiyuzuza nawe, ahubwo nimba adashoboye guhindukirira wa mucyo ukurimo, mubwira uti: "Rero mwene data, ntabwo twagendana muri izi nzira." Ubwo wowe Imana iduhamagarira gukiranuka, wowe ugakunda gukiranirwa, ntunemere kuhagirwa, ntunemere n'icyaha cyawe, rero ntukibaye inshuti yanjye na mugenzi wawe, kuko ijambo ryavuze ngo: "Uwizera n'utizera bafitanye umugabane ki? Umucyo n'umwijima bihuriye he? Ukiranuka n'ukiranirwa, Kirisito ahurira he na Bereyari?" Yesu ntabwo asa n'ibigirwamana, Yesu ntasa n'ibinyoma. Ariko kubera iki uwo avuga ko ari umugabura w'iby'Imana, ariko akabigabura mu ihame ry'ikinyoma no kubeshya? Ikibazo. Ikibazo. Imana iguha umugisha. Icyenda ngo: "Kandi ndababwira nti ubutunzi bubi mubushakisha inshuti." Urumva nepo abantu ngo bafite ubutunzi bubi, ariko ngo bakabushakisha iki? Yewe, inshuti. Umwuka wa Satani nawo bacishije nepo. Nakubwiye ngo abantu benshi bazaza bafite kuvuga amagambo, kuko ijambo batarigabanya. Yesu ntiyabahaye ijambo, ahubwo bafite amagambo y'abantu, bafitanye ibyo bumvanye abantu, ibyo bumvanye abahanuzi, n'ibyo bumvanye amadini yabo, ibyo bumvanye ngo abashumba babo, ibyo bumvanye apostles zabo, ibyo bumvanye na théologie, n'ibyo bumvanye syllabus, n'ibyo bumvanye siyansi, bakaza kubiduhamya nk'ukuri, ngo n'ibyo bumvanye Amerika, n'ibyo bumvanye Afurika, ibyo bumvanye Europe, ibyo bumvanye Aziya, ngo ibyo bumvanye u Rwanda, ibyo bumvanye Burundi, ibyo bumvanye Kongo, ibyo bumvanye Ubugande. Uranyumva neza? Ni po abantu bari kuza kuvuga ubutumwa bwa Uganda cyangwa bwa Kongo cyangwa se akandi. Ntabwo Yesu aruta ayo mahanga, ahubwo arakubwira ngo: "Genda umbwirire abantu bo muri Kongo, bo mu Rwanda, bo muri Aziya, bo muri Afurika, bo mu Burayi, ubabwire yuko Yesu Kirisito ndasa n'abantu, ahubwo ko ndi umukiza muri bo, ndi Imana muri bo, ndi uwabapfiriye ku musaraba i Gorogota." Abantu nibareke imico, nk'uko bafite urugero rwa Buramu wasindutse ikinyoma cya Bakarudayo, uranyumva, n'ikibi cyabo, hanyuma akajya kwitaba Yesu wari umuhamagariye kujya kuba umukristo. Aburahamu yizeye Yesu, bimuhanirizwa n'iki n'iki? No gukiranuka, kuko yumviye Imana, kandi ngo yaragiye kugabana umugabane n'irage ry'aho yaragiye atazi, ngo ni uko. Ariko Imana imusezerano, kuko isezerano rigushyitsa aho utari uzi. Niko hano mu Byanditswe Byera, Abakorino ba mbere ibice 2 avuga ngo: "Iby'ugutwi kutigeze kumva n'ibyo amaso atigeze areba, ibyo byose Imana yabiteguriye abayikunda n'abayizera." Rero Imana ibyo iduhishurira, ibiduhishurishisha umwuka wayo wera, ariko abantu biduhishurira ibya Kongo mu bukongomani bwabo, iby'Abanyarwanda mu bunyarwanda bwabo, iby'Abagande mu iby'abazungu cyangwa iby'Abafaransa n'Abanyamerika mu bunyamerika bwabo n'ubufaransa bwabo. Turashaka ibya Kirisito. Abantu nibatubwiriza ibya Yesu Kirisito. Bareke kutubwiriza impamvu zindi zabo, kandi icyo cyumvikane. Ibya Australia ni ibya Australia, ibya Amerika na Aziya ni ibya Aziya, kandi ibya Aziya tuzimo ibyo bya Irani na za Isirayeli. Reka twebwe agakiza ntitugakomora muri Isirayeli. Ndi kukubwira ko ibi ndi gusoma si ibya Isirayeli. Nepo sinakubwiye ko kera tutari ubwoko? Kandi ayo magambo yavuzwe n'uwo Mwisirayeli uvuga ngo ni Petero. Kandi Petero Imana yamuvuzeho iciye nyine iciye mu mwuka wayo, iramubwira ngo ibyo si iki, si inyama n'amaraso. Ntabwo inyama n'amaraso by'Abisirayeli byo byatuzaniye agakiza, ahubwo Yesu Kristo wadupfiriye ku musaraba i Golgotha niwe watumye twitwa aba Kristo, twitwa be. Kuko yabwiye se, aramubwira ngo na Faustin naramupfiriye, namumeneye amaraso, na Nepo namumeneye amaraso. Nawe wa mukobwa we, nawe wa muhungu we, nawe wa mugabo we, nawe wa mugore we, nawe wa munyaburayi we, wa Mufaransakazi we, cyangwa se wenda uri mu Bufaransa, mu Bwongereza, Australia, Ubuhinde, Canada n'ahandi aho uri, wikiyitirira Canada, ahubwo itirirwa Kristo Yesu. Wowe sa na Kristo Yesu. Wijya gusa witurataho Canada, witurataho Amerika, witurataho u Rwanda, witurataho Kongo, witurataho Ubugande, witurataho Uburundi, witurataho Afurika, kuko ibyo bizashira. Turate Kirisito. Isi irashirana no kwifuza kwayo, ngo ariko ukora ibyo Yesu Kristo ashaka ngo azahorana ubugingo, azahorana nayo. Niwirata iby'abantu, uzashirana n'abantu, kandi abantu bazashirira mu rupfu. Ariko abirata Kristo Yesu biratira mu buntu, ngo ubuntu bw'Imana butuzanira kubaha Imana, tukareka irari, tukareka kwifuza ibitifuzwa. Kandi ngo kononekara kw'isi kwazanywe no kwifuza by'abantu, niko Petero yavuze mu rwa kabiri rwe, mu gice cya mbere, aho ngaho umurongo wa 4. Ibyo nibyo byatumye ngo aduhe ibyo yasezeranije by'igiciro cyinshi bikomeye cyane, kugira ngo bidutere gufatanya na kamere y'Imana, tumaze guhunga no gukira kononekara kwazanywe. Ni umurongo wa 4 mu rwa kabiri rwa Petero, igice cya mbere nyine. Hanyuma rero aha ijambo ryari ritubwiye ngo: "Kandi ndababwira nti ubutunzi bubi mu bushakisha inshuti, kugira ngo nibushira bazabakire mu buturo bw'iteka." Ariko icyo ni ikinyoma, Satani arakubeshya. Ubutunzi aguha uzarimbukana nabwo, n'izo mpano wacishije ku ruzirame, izo byo wakuye ku mupfumu. Niyo mpamvu urwanya ab'Imana, niyo mpamvu urwanya ibyanditswe byera, ukavuga ko ari iby'abazungu. Iri jambo ntabwo ryanditswe, nta Mufaransa wanditse ibi, nta Mwongereza wanditse ibi, hafi wibeshya, nta Mwongereza, nta Mwisirayeli. Umuhanuzi w'Imana yari igikoresho cy'imburamumaro, yabwirijwe n'akanwa k'Imana. Imana ifite abagaragu bayo mu isi. Pawulo yaje ari imbata. Ntabwo aya magambo ari aya Pawulo. Ari aya Pawulo yari kurangirana nawe. Amagambo Pawulo yahamije yarayapfiriye, yahamije guhamya kwa Kristo Yesu, kuko Kristo Yesu nawe ibyo yahamije yabipfiriye. Kandi Yesu ntiyaje kutubwira amagambo, ahubwo yaje kuduha ubugingo, kandi ubugingo yasutse amaraso ye ku musaraba, yasutse ubugingo bwe ku musaraba. Uranyumva neza, muntu w'Imana? Rero bivuze ngo rero ukurikirana gukiranuka kwa Kristo, Imana imugabanira gukiranuka, ariko ukurikirana iby'abantu, Imana imutura mu rupfu kandi akarugeramo. Hanyuma ngo ukiranuka ku cyoroheje cyane aba akiranutse ku gikomeye, kandi ukiranirwa ku cyoroheje cyane abakorino. Wireba iby'Abakorino, ahubwo reba ijambo riracyakubwira ngo uyu munsi wa none, wa mugore we, nusenga Imana udatwikiriye umutwe, gusenga kwawe ni umwanda, ni ubusa. Kandi izo ndirimbo zawe hora, kuko hano Amosi 5:23 ngo: "Nkuraho indirimbo n'inanga zawe." Wikabya ngo uririmbire Imana. Uraririmbira Imana uboshye umusatsi, ukaririmbira Imana upfunduye umutwe, udatwikiriye umutwe, kandi ukabeshya ngo uri uw'umwuka, kandi ngo uri uw'ubugingo. Ukagaya Imana yuko inzara zawe atari inzara, ukaziteraho kandi ukanazisiga. Kandi ikindi, umubiri wawe wawuhinduye insengero z'abadayimoni, ukishushanyaho. Kandi Abalewi bari barabibujijwe, ibyanditswe byera birabivuga ngo: "Ntimukicebe ku mibiri, ntimugashyire ibishushanyo." Ibyo barababwira ngo ibyo byari ibya kera. None se ko Yesu tuvuga ari uwa kera kandi ni n'uwiteka ryose, wowe uri uwa ryari? None se ubwo uwo nyine uririmba Yesu igice, ntiwumva yuko uzasigarana n'ibice? Uzurira muri Kristo Yesu, wuzurire mu ijambo, usome ijambo ry'Imana, usenge. Nta mugabo usenga Imana atwikiriye umutwe. Kuraho iryo dini ry'intuze ryo muri Aziya, kuraho idini ry'Abarabu, ahubwo ujye muri Kristo Yesu. Kuraho abo Bayuda cyangwa Judaïsme. Ntabwo agakiza ari ak'Abayuda, ahubwo Yesu wihishuriye mu Bayuda, Yesu wimenyekanishije ku muryango w'Abayuda, niwe cyitegererezo. Yesu wavukiye i Betelehemu niwe cyitegererezo. Yesu wabambwe i Nazareti, wabambwe i Gorogota, Yesu wababariye i Getsimani, Yesu wapfuye akazuka, Yesu waciye mu mubatizo. Kuki wowe udashaka kubatizwa mu mazi menshi, kandi yarabatijwe na Yohana Umubatiza, kandi yaricishije bugufi, akemera gusa n'umuntu, akigira umuntu? Ariko wowe uri kwikuza ukigira Imana, ukavuga ngo wowe bakubatiza ku gahanga, ngo uzakurikiza imico ya Shinari, imico ya Roma, imico yo ku gahanga, yo ku gahanga. Ijambo niriza ngo nkunda abankunda kandi abashakana umwete bazambona. Rero ni ukuvuga ngo umwete wawe wakujyanye mu kinyoma, ukwereka ko unabatijwe ku gahanga uri mu kuri, ariko uri mu kinyoma. Bikwereka ko nushyira impeta mu matwi cyangwa ku ntoki cyangwa n'ahandi uzaba uri mu kuri. Yesaya 3:16, 24 hazaguhana. Rero ubutunzi bubi bwawe wibushakisha inshuti. Wowe ikinyoma Satani yaguhaye wigishakisha abayoboke, wikurikirana impamvu z'inda, wikurikirana abashatse ubutunzi kwa Satani kugira ngo abagaburire ubugingo bwawe. Ubugingo bwawe Satani yarabugambaye, uwo mwigisha wawe yarabugambaniye. Garuka mu kuri kw'ijambo ry'Imana, garuka ubaze umwuka, uvuga uti: "Ese ko ijambo rivuga ibi, Mwami Yesu?" None se ubwo kuta iki jambo ugakurikiza amagambo y'abigisha b'ibinyoma bakubwira bati: "Nawe uri umunyabyaha kuko tuvuze ubutumwa bw'ukuri," ukavuga ati: "Nawe uri umusambanyi, turakuzi." Nubwo wanyanduza gusambana ko, ariko Yesu yanabimpanaguraho. Rero ni ukuvuga ngo wowe reba icyo ijambo rikubwiye. Ntabwo Faustin naguhamagaye ngo uze inyuma ya Faustin, nta dini rya Faustin nkujyanyemo, ahubwo njyewe natumwe kukubwira yuko Yesu agukunda. Va mu kinyoma, nta mwibone uzabona Kristo Yesu. Umwibone ntazaseke umusambanyi, n'umurozi usebya abantu. Ntuzaseke, ntuzaseke, ntuzaseke umusambanyi, ahubwo nangwe n'izo ndaya wahoze uvuga zitanga ziha ibiguzi. Hano muri Ezekiyeli ibice 16, Imana yabwiye indaya, irabwira ngo: "Wowe ngo ko utihanganye ugakora umurimo w'umugore w'igishegabo cya maraya, ngo dore wowe ngo ugurira abakuzaho bagasambana nawe, ariko wowe ntugurirwe, ngo niyo mpamvu ucishije ubu ukubiri n'abandi basambanyi, kuko nyine ugurirwa, ariko wowe ugurira abagusambanya, ariko wowe ntugurirwe." Rero wowe uri gushaka kuvuga ngo twebwe iwacu ngo twarabohoye, ngo turi muri théologie iri libérale, ngo biriya ngo buriya butumwa ntabwo ngo ni ngo ntabwo ubutumwa bugerwaho. Ubutumwa iteka ryose buzahora ari bushya, ntabwo ubutumwa buzigera bugerwaho, ntibuzanasaza. Kristo Yesu ntasaza, Kristo Yesu ntasa n'abakecuru, ntasa n'abasaza, nta n'ubwo anasa n'abana. Yesu Kristo ni muzima, Yesu Kristo ni Imana, Yesu Kristo ni Umukiza, Yesu Kristo ni Mesiya. Kandi ugukiza kwe ntabihabwa nawe, ahubwo abihabwa n'uko nyine afite imbaraga zimubashisha gukiza. Kandi usibye no gukiza aranica. Hano yarabihanuye muri Samweli wa mbere ibice 2 ngo Imana irica kandi igakiza, ishyira ikuzimu igakurayo. Yesu yewe yagusabye kumwizera no kwemera ko ufite ibyaha, no kwemera yuko ufite icyaha kugira ngo ucyambure. Hanyuma umurongo w'10, ijambo riravuze ngo: "Ukiranuka ku cyoroheje, genda ukiranuke ku byoroheje, kandi unakizwe ku bikomeye." Icyoroheje ukiranuke, n'igikomeye nabwo ukiranuke. Hanyuma ukiranuka ku cyoroheje cyane aba akiranutse no ku gikomeye cyane. Nukiranuka no ku gitambaro, no gusambana uzabyirinda. Ariko nukiranirwa ku gitambaro, no kuririmba bireke, no guhanura bireke. Wijya kuririmba uboshye imisatsi, wijya kuririmba kandi n'amatatu. Erega okay, nimba warabikoreye mu bujiji, ariko wijya kubeshya ngo ubwo se n'abafite ababikoreye mu bujiji bataramenya ukuri. None se ubu umenye Yesu, nurangiza uvuga ngo ngiye kujya ishyiraho amatatouage, ngiye gushyiraho amaherena, ngiye gupfumura amatwi kubera yuko ntabwo ariko ubutumwa bumeze. Ijambo ryavuze ngo iyo minsi yo kujijwa Imana irayirengagiza. Kiranuka ku cyoroheje, n'igikomeye nacyo gikiranuka. Wivuga ngo ubwo se ngo abambaye ibitambaro, ngo n'abambaye birebire, ngo bo ntibasambana. Baramaze. Usambana, gusambana kwe kuba ari kuri we, azabibazwa. Ariko wivuga ngo nambara ubusa ngo kugira ngo none se ubwo niwumva yuko kwambara ubusa kwawe ari umugayo ukomeye cyane? Yego. 11: Niba mutakiranutse mubikijwe niba mutakiranutse, 11 ngo: "Niba mutakiranutse mubikijwe ubutunzi bubi, ninde uzababitsa ubutunzi bw'ukuri?" Kandi ubutunzi bw'ukuri ni Umwuka Wera. Ubutunzi bw'ukuri ni Umwuka Wera. Ubutunzi bw'ukuri ni uguhishurirwa Yesu uko ari, Yesu uko ameze. Nibwo butunzi bw'ukuri, ni Umwuka Wera, ni ubugingo, nibwo butunzi bw'ukuri. Ngo: "Kandi niba mutakiranutse ku by'abandi mubikijwe, ninde uzabaha ibyo mwitegekaho?" Yesu kugira ngo aguhe umudendezo awuguhera muri we. Umudendezo w'ukuri uri muri Kristo Yesu, uri mu kudakora ibyaha. Ntabwo umudendezo uri mu gukora ibyaha, ahubwo ukora ibyaha ni imbata y'ibyaha, niko Petero yavuze, kuko ngo icyanesheje umuntu kiba kinamuhinduye imbata yacyo. Ngo kuko ntabwo imbwa, umugani Petero yaciriye abantu basubira ku birutsi, imbwa isubiye ku birutsi n'ingurube iwagiwe isubiye, ntabwo ingurube yahinduka intama. Itandukanye n'ikibi. Yesu azaguhindura umwiza n'umuzima, Yesu azaguhindura muzima. Nta kizakwica nimba uzaba wagiye mu ihame ryo kwihana no gukiranukira Imana. Hanyuma kandi nyine uwakuvumye Imana izamworosa umuvumo yakuvumye, n'uwakwanduje nawe azanduza. Ariko nimba waranduye, ongera ukarabe wezwe. 13: Nta mugaragu ukeza abami babiri, kuko aba ashaka kwanga umwe agakunda undi, cyangwa yaguma kuri umwe agasuzugura undi. Ntimubasha gukeza Imana n'ubutunzi. Abantu bishingikirije ku butunzi nepo kugira ngo bavuge ubutumwa. Ntabwo ubutunzi n'ubukene ntabwo ari ivugabutumwa, ahubwo Yesu Kirisito ni byose. Kuwo yahaye ubutunzi ariwe wabumuhaye, no ku mukene nyurwa n'uko ukennye. Lazaro ari mu ijuru, na Aburahamu ari mu ijuru. Ariko Imana ntibivuze yuko abayo bose bakennye, ariko ntibinavuze ko abayo bose bakize. Ibyo bintu abantu bajye babisobanukirwa. Ntabwo abayo bose ari abakire, ariko n'abayo bose si n'abatunzi. Ariko Yesu atanga ubutunzi nepo, Yesu atanga ubutunzi, ariko Yesu ntatanga ubukene. Cyakoze byashoboka ko kumukorera byatuma ukena, yabishima, kuko Obadiya yarakennye, ariko tubona Yesu yishyura umwenda ku mugore we wasigaye ari umupfakazi. Siko byagenze? Muka Obadiya yarishyuwe. Rero birashoboka yuko ibyawe ushobora kubikorera kuri so Yesu akazakwitura mu mpamvu z'ubugingo cyangwa no mu mpamvu z'imbuto zawe, ariko abantu bikabya. Hanyuma 15, 14 haravuze ngo Abafarisayo, ngo kuko bari abakunzi b'ubutunzi, bumvise ibyo byose baramukoba cyane. Rero nubwo wavuze ubutumwa bakagukoba, nubwo wavuze ubutumwa bakagukoba, ariko humura, uwagukobye ni Umufarisayo, yagukobye kuko wavuze ukuri. Umunyakinyoma niwe wagukobye kuko wavuze ukuri. Ariko nimba uvuga ukuri, humura, Yesu ntakobana. Abantu barakobana, abantu baricana, ariko Yesu ntiyica uwo gukira, Yesu ntazimiza uwo kubona ubugingo. Yesu ahubwo yanga amazimwe, Yesu abana n'ukuri, Yesu akorera mu kuri, Yesu abyarira mu kuri. Gumana ukuri Yesu yaguhaye, hanyuma ibinyoma by'abantu, Umufarisayo ntagukoba. Yesu yambwiye ngo ntabwo Yesu akobana. Hanyuma 16 ngo amategeko n'abahanuzi byaho byabayeho kugeza igihe cya Yohana. Uhereye icyo gihe niho ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bwigishirijwe, umuntu wese arabutwaranira. Icyoroshye ni uko nepo kano kantu ndagira ngo unyumve, nzajya nkoresha izina ryawe kubera ko nyine uri icyitegererezo cy'ubutumwa. Icyoroshye kandi urumva hano tuba twanakoze n'iteraniro nepo kukuvuga, rero nta mpamvu, nta soni binteye. Imana iguhe umugisha, kandi birananyorohera kuko nkurebamo ikoraniro ryinshi cyane, kandi ubwo nyine uzashumba mu izina rya Kristo Yesu. Icyoroshye ni uko ijuru n'isi byashira kuruta ko agace k'inyuguti imwe yo mu mategeko kavaho. Ukuraho amategeko nawe Imana izagukura ku bugingo, izagukura ku mugabane w'ubugingo. Nta tegeko ry'Imana ryavuyeho. Usambana azapfa, niyihana azabaho. Ariko wivuga ngo gusambana ngo ni ubuntu bw'Imana, kuroga ngo ni ubuntu bw'Imana, kwibona ngo ni ubuntu bw'Imana, kubeshya ngo ni ubuntu bw'Imana, kubeshyera abandi ni ubuntu bw'Imana, kwanduza ubugingo bw'abantu ngo ni ubuntu bw'Imana. Jya uvuga uyobowe n'umwuka w'Imana, kandi ubwirize ubwirije mu rukundo rwa Kristo Yesu. Yesu kandi nyine ukuri ntikugura urukundo, ahubwo ukuri kuzura n'urukundo, kandi urukundo rufite amahoro, niko ijambo rivuga. Rero ijambo ryavuze ngo ahangaha 16 ngo amategeko n'abahanuzi byabayeho kugeza igihe cya Yohana. Nepo impamvu nakubwiye ko agakiza tutagakomora mu mahanga yose narondoye hejuru, agakiza si ak'Abayuda, si ak'Abanyamerika, si ak'Abisirayeli, si ak'Abanyarwanda, si ak'abirabura, si ak'abazungu, si ak'abarebare, si ak'abagufi. Agakiza ni ak'umuntu wizeye Yesu Kirisito, kandi agakiza ni uwo Yesu Kirisito, ni ak'umuntu wizeye ko Yesu yamupfiriye. Ibyo yapfiriye ibyaha bye, hanyuma ibyo byaha akemera ko abifite, akemera ko ari umunyabyaha, akemera kuruhurwa na Kristo Yesu, akagera mu buruhukiro ari we sabato. Iyo Yesu akwambuye ibyaha, aba aguhaye isabato, aba aguhaye kuruhuka, aba agukuyeho umutwaro, aba agukuyeho kuremererwa, aba agukuyeho rwa rupfu, aba agukuyeho urubanza. Nuko rero Yesu azi amoko yose, azi umuntu wese igihe yatumweho cyangwa igihe yoherejweho ubutumwa cyangwa yohererejwe ubutumwa. Uranyumva nepo? Abantu ntibagatangira kuvuga ngo kera Abanyarwanda ngo bambaraga ishabure. Wivuga kera nyine, hari kera. Imana izi igihe ubutumwa bwagiriye mu Rwanda, izi igihe ubutumwa bwagiriye mu Bufaransa, izi igihe gusa. Hano urumva Imana itavuze ngo izi igihe ubutumwa bw'ubwami bwa Kristo bwagiriye muri Israel, sibyo nepo? He, niko ijambo rivuze. Ijambo riravuze ngo amategeko, umurongo wa 16 hano muri Luka 16, ngo amategeko n'abahanuzi byabayeho kugeza igihe cya Yohana, ngo uhereye icyo gihe niho ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bwigishirijwe, umuntu wese arabutwaranira. Wakumvise nepo? Izi igihe Abisirayeli bakiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo Yesu, uhereye igihe ku gihe cya Yohana Umubatiza, ngo ubutumwa bw'ubwiza bwa Yesu Kristo buratwaranira. Ntabwo rero babigishamo imbaraga. Utanga igihe cyawe, ugatanga ubutunzi bwawe, ugatanga repe enefo de sadeni shani, ugatanga imirimo yawe ukayikorera muri Kristo Yesu. Ubwo rero abantu bikitwaza ngo kera twambaraga inshabure. Yesu yambwiye ngo izi igihe ubutumwa bwagereye muri Afurika, izi igihe ubutumwa bwagereye mu Rwanda. Wa mukobwa we, izi igihe Imana yakoherereje umuhanuzi, izi igihe wabwiririjwe ubutumwa. Nuko rero nimba utihana, nimba udakora ibyo ijambo rivuga, Yohani 12:48 haravuga ngo unyanga ntiyemera amagambo yanjye afite umuciraho iteka, ijambo navuze niryo rizamuciraho iteka. Nta muhanuzi ufite kuguciraho iteka, nta n'umuhanuzi uzakujyana mu mwobo. Wowe ni wowe uzajya mu mwobo ubwawe, wowe ni wowe uzagira gute? Uzarimbuka ku bwawe. Imana ishimwe cyane. Rero abantu bibabeshya, abantu bibabeshya bivuga ngo tuzavuga ubutumwa ku rugero rw'Abarundi, tuzavuga ubutumwa ku rugero rw'Abafaransa, tuzavuga ubutumwa ku rugero rw'Abanyamerika. Ntabwo urugero rw'ubutumwa bw'ubwiza bwa Yesu Kristo bushingiye kuri Amerika, ntibushingiye kuri Aziya, ntibushingiye kuri Australia, ntibushingiye ku Rwanda, ntibushingiye kuri Afurika, ntibushingiye kuri Kongo, ntibushingiye ku Burundi. Nta no bushingiye kuri Kristo Yesu, kandi bushingiye ku ijambo ry'Imana. Kandi ijambo ry'Imana si iry'Abashinwa, si iry'abazungu nk'uko muhora mubivuga ngo iyi Bibiliya yanditswe n'abazungu. Nta muzungu wanyandikiye, nta muzungu wambwirije. Yesu Kristo niwe wambwirije, ahubwo ambwira ko ibyanditswe byera bikwiriye kunyobora. Niko Imana yambwiye. Rero umuntu wese wumva ijambo ry'Imana nakora icyo ijambo rimubwira, nakora icyo ijambo rimusaba, nakora icyo ijambo rimuburira. Uyu munsi wa none uraburiwe ngo ihane ibyaha byawe, Yesu aracyari umukiza. Wikwita ku bakugushije, wikwita ku bakubeshye, wikwita ku bagukomerekeje. Ijambo none se ubundi ko Yobu yavuze ngo irema uruguma ni nayo irwomora, hano muri Yobu 5 aho ngaho ku murongo wa 15, irema uruguma ni nayo irwomora. Hanyuma aha ngaha muri Hoseya 6:1, yadukomerekeje ni nayo izagira gute? Izatwomora. None se wowe kuvuga ngo warakomeretse, umuntu yarangushije, umuntu yaransambanije, umuntu yaranyoheje, yashyizemo imyuka mibi. Yesu nta mwuka mubagira. Yesu afite umwuka wera, Yesu afite umwuka muzima, Yesu afite umwuka w'ukuri ukuyobora mu kuri. Ijambo ryakubwiye, Yesaya 3:5, 3:5 umurongo w'8, ngo iyo nzira izaba iyo kwera, abanduye imitima ntabwo izaba iy'ababandi. Kura urubanza ku bantu, ahubwo umvira umwuka. Imana iraguhamagaye uyu munsi wa none ngo wihane, urekure abantu, ufate Kristo Yesu, urekure ibintu, ufate ijambo ry'Imana, urekure ibintu, ufate ubuntu bw'Imana, kandi ukore ikiri muri Tito ibice 2 umurongo wa 11 kugeza ku murongo wa 14. Niko ijambo rivuze. Abantu nimusome ijambo ry'Imana, abantu nimusenge, abantu nimwihane, kandi abantu muzibukire uwo kurama. Imana yakuvuzeho uburame, kuki wikanga gukenyuka? Imana yakuvuzeho ko izagukiza, kuki wikanga urupfu? Imana yakuvuzeho urugo, kuki uvuga ngo Imana yarakubeshye? Imana ntiyakubeshye. Garuka mu isezerano, garuka mu rugo. Yesu yantumye ngo mugarukire. Yesu yambwiye ngo nze nkubwire yuko Imana iragukunda. Iragukunda mukobwa, iragukunda madamu, iragukunda muhanuzi, Imana iragukunda. Dusoza, dusoza. Bihangane kubera yuko hano umuyaga ubayeho, ariko Imana ishimwe cyane. Rero ari uwagira ikibazo cyo kugira icyo ambaza, natanga nimero, hanyuma tugasenga dusoza. Yego. Rero nimero mwambonaho cyangwa se nimero mwashakiraho ni 0788215107. Ndasubiramo, nimero ni 0788215107. Data, mu izina rya Yesu Kirisito, uri Imana nziza kandi uri Imana nzima, uri Imana ikomeye kandi uri Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Tugushimiye Mana imbabazi zawe, tugushimiye ubuntu bwawe, tugushimiye yuko ukunda abantu waremye, tugushimiye yuko uri umucyo, tugushimiye yuko uzaniye umucyo abahanuzi bawe, tugushimiye yuko uzaniye umucyo abavugabutumwa bawe, tugushimiye yuko uzaniye umucyo n'imbabazi kandi uje guhembura imitima yari yihebye, ababwirwaga yuko batabona gutabara, ababwirwaga yuko batabona imbabazi z'Imana, ababwirwaga yuko Imana yababeshye. Imana iracyakora kandi iracyakiza. Imana repe enefo desaya iracyabohora imibiri iboshwe n'uburwayi, iracyakiza diyabete, Imana iracyakiza amakanseri, Imana iracyakiza amasida, Imana iracyakiza ubusambanyi, Imana iracyakiza uburozi, Imana iracyarinda, Imana iracyarengera, Imana iracyatabara, iracyatanga ubwugamo, iracyatanga amacumbi, Imana iracyatanga ihumure. Imana y'amahoro nishimwe, Imana nibaha umugisha, kandi Imana ibahamagariye kwakira ubuntu bwayo. Muyizere, muyiringire. Yesu yambwiye yuko aje kuzana ubuntu bushya, aje kuzana ubuzima bushya, aje kuzana imbaraga nshya, aje kuzana ubwiza bushya. Imana ije kugutera no kukumeza bundi bushya. Humura icyagukomerekeje, Imana irakizi. Imana izanye ihumure, Imana izanye icyomoro cy'ukuri, kandi Imana igusohojeho ijambo ryiza yavuganye nawe. Amina. Amen.